Inkuru itangaje. Wowe mukobwa nawe muhungu uri kunyumva, ushobora kuba warigeze gukunda cyangwa se gukundwa, ariko ndagira ngo wumve iyi nkuru. Ndabyibuka hari tariki ya 27, ukwezi kwa 12, umwaka w'2020, amarira narize sinzigera nyibagirwa. Hari mu minsi mikuru ya Noheli n'Ubunani, nibwo Kayitesi Olive na Mutangana Derrick bahuriye ku muhanda nashatse kuvuga. Birumvikana kandi ko bahujwe n'inzira dore ko nta n'umwe wari uziranye n'undi. Ubwo bamaraga guhura, Derrick yaritanguranyijwe abwira umukobwa ati "Ese nakubaza?" Umukobwa nawe ati "Wambaza nta kibazo." Derrick ati "Njyewe nitwa Mutangana, ese mwebwe babita bande?" Bakimara guhura ariko bahise bibwirana ndetse basa n'abaziranye, ariko nanone uwo mukobwa yirekuraga mu mvugo, yewe ahubwo Derrick yisanze ariwe uri kubazwa ibibazo cyane kandi ariwe watangiye abaza. Mu Cyongereza bajya bavuga bati "Don't judge the book for its cover." Ndababwiza ukuri uwo mukobwa yari mwiza pe, yari mwiza ndetse ku buryo bitari korohera buri umwe kuba yamucaho atamusuhuje. Gusa hagati aho Derrick we yisamye yatangiye kuzamura amarangamutima mu buryo bumwe, yewe ngo yabyegereje umutima cyane. Niba wifuza ko iyi nkuru twayikomeza, andika muri comment, naho njye nitwa Mr Story Talker 5 to 5.